Mwiriwe neza abo dufatanyije gukurikira TV yacu yitwa Vumbura TV Rwanda. Uyu munsi ngiye kubereka amakode amwe n'amwe mwagiye mugiraho urujijo, akaba ari n'amakode ntekereza ko uyakurikiranye neza azagenda akugirira akamaro. Okay, mbere na mbere ngiye kubereka kode iba itegerejwe na benshi cyane muri mwebwe. Iyo kode ya mbere ngiye kubereka ni iyi ngiyi. Ngiye kubereka kode yo kureba email ya telefone idahuriraho n'indi. Umumaro w'iyo email ni uwuhe? Umumaro w'iyo email ugufasha gufata telefone yawe mu gihe yibwe, ugufasha kumenya amabanga yawe yose mu gihe hari ayo wabuze. Email ya mbere ni iyi ngiyi: *#, ukandika 002#, ukandika 06#. Urabona email ihise iza, dore ngiyi muri kuyibona. Iyi niyo kode ya mbere mbabwiye. Noneho kode ya mbere ngiye kubabwira ni kode ya kabiri igira gutya: *601* namba ya telefoni #. Iyo email, iyi kode y'ikintu yabafasha, yagufasha mu gihe ufite telefoni ukaba utari bubashe kuyitaba. Iyi kode wayandika ukitabira muri telefoni ikuri hafi. Cawo cawo. Rero mbashimiye kuba muri bukurikire TV yacu, TV Vumbura TV Rwa. Mbashimira ko nimukurikirana muzagenda mumenya andi makode menshi kandi azabagirira umumaro. Sawa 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 sawa, murakoze cyane.